Undi mujama uba unzengurutsa ubundi vipi? Ni wowe Ji, karibu wanjye. Ewana sha. Dore twaranahura. Jene jene jene. Nta gitima kibari. Azaragaye. Dore ububwiriyemo n'igiporoso cyashize. Ese wabiba. Our mumu not too much. Bimeze bite se? Kubona se mutujera. Sha, ariko uno mugabo ntabwo amunzira. No muntu udasa nk'umuzi ariko. Urabura komeye. Arakomeza. None se aha ngaha se hari agaki wanjye. Jene jene. Nanjye kuki se shaho dusanzwe dukora shira kuko petit frere ntabwo guha amazi birashira, ahubwo uje mu bihe bibi. Nanjye sinandwaneho nanjye. Ntera amazi. Amazi ntakundi. Gusa nyine nanjye mba mbibonye. Se wowe uje utanatubwiye ko ntarebe n'ubundi imvura igwa izuba ryahangana. Birasumbye isesemi, ubu ndimo ndatitira gusa. Bana we. Inywera amazi. Yashyushye. Ntacyo. Ndakunda yashyushye. Kuva mu murumuna wawe none ngo mashyushye makonje wanjye. Ubu mbere hakonje. None se ubaye amazi aramanuka jene we yonyine. Hari icyo uzi banywesha amazi? Reka mpe kuyanywa ntacyo. Ndumva naryana kurusha inuzi umuti w'inzoka. Aya mazi sha mani, murebe ukuntu mubigenza sha. Yajya kota akazuba nakuye ese ko usanze wakunda. Uracyafite ubugome nk'ubwa kera koko. Cyane. Nabibonye. Nta by'ubugome mwana. Bwa kera we. Kumwe umwana nuko umwana nuko ni iki? Yaranyanze sha. Ni umugore yaramwanze. Nakubwira se ijoro utaha ngaho ngo tuvuye gusara saa 1 n'ugitashye uri kumwe n'uwo mukobwa. Ariko umva, gukunda ntabwo ari ukwirwana n'umukobwa buri munsi. Reka banza konke nyuma yaho njyewe nzavuga njyewe mfite agakobwa. Ntamuhamagaye se shaka ngabo noneho byose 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 ngo tubisese. Ngaho wese si wumva mbese manini. Muhe nimero. Nanjye nitwarwanye. Dore petit frere wanjye niwe birirwana numbaze. Ko mbona akiri muto se shawe? Numbaze dore arimo arikuza. Nanjye narayobeye. Sinzi nyine tu. We nawe se ugiye kujya mu rwego rwo gutereta no gukunda. Arambeye cyane garafure wabanje kumujyana ngenda arengana niko yanjeho nyuma. Ndetse munyiterere. Ushaka pasi se? Naje. Uri murangire pasi. Garafurere ari wari uriyo bwa mbere. Dore ngubu do. Sinari nanabizi. Aho uri mubaza. Nkayoberwa umukobwa. Mubaza. Umva garafure wakina kubwiye arakubwiye ati umuca inyuma gute? Wari ubizi. Uwo mukobwa amuca inyuma gute? Uwo mwari muri Wabikoreye iki? ijoro numvaga. Wari ubizi ko tuvugana. Sheri hari Ariko cyagiye murya. Wowe wanjye. Murya we niba bagwiye. Wewe wanjye. Kagira inkuru. Nageze kwa Sagure kuryana inyuma sha. Cyagiye kirahanyandisha. Kuryana umukobwa Wari wumva atase ntihamagara izina sheri. Njye nari nzi ko nakunda. Nanjye nari mbizi ariko buriya njyewe buriya Ko mutereta. Wabibwiwe n'ikirimo. Yarambwiye ngo afite umukunzi bita Twagiye. Noneho ndamubaza ati irindi zina ry'uwo mukunzi ninde? Arambwira ngo ni Twagira. Umuvandimwe bacana inyuma. Irindi ryo ntabwo ryibuka. Ndamubaza ati uwo muntu ataha he? Ngo dore ngo yatahaga ngaho ngo bita ngo kwa Biramahire. Ndamubaza ati Biramahire uramuzi? Arambwira ati ntabwo muzi gusa niko yambwira. Umuntu Aza petit. Petit. Ngo ni mu rugo rwa data. Noneho nanjye ncishoje neza saa ni mu rugo nibutse neza nta n'undi muntu tubana uretse garafureri petit frere abijemo vuba. Ese ubwo urumva ikosa riri- None muri make Ahubwo Ibiki namutangaje. Suzi ko njye nitonda njye bamutunwa rimwe ryonyine abandi nabo bitanga ari njyewe. Ngaho wa mupeti w'ahazaza. Njye ryonyine babaye. Mwese muri abagambanyi. Utunwa Nta cyiza cyane. Mu kibazo uceceka mbabwire. Njye nari nzi ko ukundana nawe, we ari we wenyine mukundana, nanjye tukagendana ukamwe mu mwerekeze ngo hame mubwire umwerekeze ngo mujyane ahantu ngo mwerekeshe abantu, ni we wenyine ubuse na garafere yageze. Ndireka mbabaze muri mwese, umwana ni uwande? Cyakora njyewe nakubeshye, nkubwije ukuri, ye shado Marie Petit Frere niwe mubonanye muri iyi minsi. N'ababeshyi ko ni ukuri, kiriya cyana umuntu nsigaye mbona nyiziho ni garafe, niyo nyihariye, nibwo nyihariye yembe nkamanitse. Ntabwo wabikora kandi buri munsi, buri mugoroba uko ugiye ku musigiti murajyana umuma gute? Ahubwo nanjye naguhariye. Ninde umurya utumwa buri munsi? Ni wowe. Namuriye rimwe wa muri inshuro 100 ndamuguhariye. Icyo kibazo je. Ndamuguhariye. Petit Frere, bikemure neza. Njyewe nakubeshye, uwo Bikemura neza. mukobwa. Jeni twagiye Sumaye, mfite igitekerezo. Mbaho umwanzuro. Umwanzuro ni umugore n'uw'umuryango.